wowe udukurikiye ari bwo bwa mbere, nawe usanzwe udukurikira warakoze subscribe, nawe utarayikora ariko ukaba ukunda ibiganiro tukugezaho, ndagusuhuje kandi nkwaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Uretse kudusanga hano kuri YouTube, mushobora no kudusanga kuri page yacu ya Facebook cyangwa kuri Instagram, mwandika ijambo Ingando Online mukagira uruhare mu biganiro tubagezaho. Mu rugendo twatangiye kandi dukomeje rwo gusobanura inzozi zitandukanye, uyu munsi dukomereje ku busobanuro bw'inzozi zifitanye isano no kurota uhinga. Izi nzozi ntago ziri ku rutonde rw'inzozi abantu benshi bakunda kurota. Bake muri twe nibo bashobora kuryama bakarota barimo guhinga cyangwa barimo gukora indi mirimo ifitanye isano n'ubuhinzi, nko kurota urimo kuhira imyaka, kurota urimo gutera imbuto runaka, cyangwa kurota urimo gusarura. Izi nzozi mu by'ukuri ntago zisanzwe kuko zifite ubusobanuro bwihariye bitewe n'uko wazirose n'icyo wabonaga urimo gukora mu murima. Ikaze muri iki kiganiro Ingando Online, hamwe natwe hari ikintu gishya cyo kwiga. Mu gusobanura izi nzozi, reka duhere ku kurota ubona urimo guhinga umurima ariko akaba nta kindi cyabaye cyangwa cyakurikiyeho kandi ubusanzwe ukaba utari umuhinzi. Kurota ubona urimo guhinga umurima ariko mu buzima bwawe busanzwe ukaba utari umuhinzi. Inzozi nk'izi aba ari ikimenyetso gisobanura ibyago biturutse mu gufata icyemezo kibi. Nk'urugero, ushobora kuba ushaka gukoresha inzira y'amanyanga mu kwinjiza forode cyangwa kunyereza imisoro. Ibi byagira ingaruka ku buzima bwawe no ku bucuruzi bwawe. Birashoboka ko nanone umuntu ashobora kuba afite ibyiyumviro n'intekerezo zimubwira ko atagomba kugira icyo akora kivunanye cyatuma yinjiza amafaranga, akaba yafata icyemezo cyo gucuruza ibiyobyabwenge, kwishora mu busambanyi, kwishora mu bikorwa by'ubujura, kwiba ibyo ushinzwe kurinda n'ibindi bikorwa byose biba bishobora gukururira nyir'ukubikora ingaruka mbi ziturutse mu cyemezo yafashe cyo gukora ibintu runaka. Twese tuzi ingaruka zishobora kutugeraho iyo dufashe icyemezo cyo gukora ikintu kibi hanyuma ntibigende uko twabiteguye. Kuba rero warota urimo guhinga kandi udasanzwe ufite aho uhuriye n'umurimo w'ubuhinzi, aba ari ikimenyetso kikuburira ku bigendanye n'ibyemezo uba ugomba gufata mu buzima bwawe, ukabanza ukagereranya ingaruka ushobora guhura nazo nibiramuka bigenze uko utabyifuza, ukamenya ko wazihanganira cyangwa utazihanganira, maze ugafata icyemezo. Uretse kuba udafite aho uhuriye n'ubuhinzi ukarota ubona urimo guhinga, ushobora kuba usanzwe uri n'umuhinzi cyangwa ufite aho uhuriye n'ubuhinzi, nabwo ukaba warota ubona uri mu murima urimo guhinga. Iyo usanzwe uhinga ukarota urimo guhinga, inzozi nk'izi zo ziba zifite ubusobanuro bwihariye. Izi nzozi ziba zisobanura uburenganzira bw'amahitamo ufite ku kintu runaka. Akenshi mu buzima tubayemo hari igihe tugera mu gihe runaka, imbere yacu hakaba hari inzira ebyiri gusa, igisigaye akaba ari amahitamo yawe kwihitiramo wowe ubwawe inzira ushaka kunyuramo, nta wundi muntu ugishije inama, kuko akenshi na kenshi hari n'igihe aba ntawe uhari. Kugira ngo ibi tubyumve neza, reka dufate urugero ku mukobwa umaze kuba mukuru kandi akaba ageze mu gihe cyo gushaka umugabo bazabana. Reka dufate urugero ko uyu mukobwa afite abasore babiri akundana nabo, umwe ufite ubushobozi buringaniye witwa Rukundo, n'undi musore w'umukire ufite amafaranga koko witwa Gafaranga. Mu by'ukuri amafaranga ni meza kandi twese turayakunda, ariko amafaranga ntabwo ari byose. Amafaranga ni byinshi ariko ntabwo amafaranga ari byose. Mu nzira y'amahitamo, umukobwa ashobora guhitamo umusore ufite amafaranga ngo amubere umugabo, kabone n'ubwo yaba atamukunda bya nyabyo, cyangwa agahitamo gukunda no kubana na wa musore ufite ubushobozi buringaniye umukunda bya nyabyo bitewe n'icyo ashaka, niba ashaka amafaranga cyangwa ashaka umutuzo
no kubaka urugo biturutse mu rukundo. Iyo bimeze gutya rero aba ari amahitamo y'umuntu guhitamo umukunda cyangwa guhitamo amafaranga, bigaterwa n'icyo umuntu aba yumva ashaka kuzamuna mu rugo rwe. Iyo rero usanzwe ufite aho uhuriye n'ubuhinzi ukabona urose urimo guhinga, aba ari ikimenyetso cy'uruhuri rw'ibintu byinshi cyangwa ibintu bike biba bizagusaba guhitamo, kuko ari nta kindi gihari uba uzakora. Iyi ni Ingando Online mukomeje gukurikira. Uretse kurota inzozi tumaze gusobanura haraguru, ushobora kurota noneho urimo guhinga, waba ufite aho uhuriye n'ubuhinzi cyangwa ntaho ufite uhuriye nabwo, ariko ukabona urimo guhinga ibintu runaka. Reka tuvuge nko kurota urimo guhinga ibigori. Kurota urimo guhinga ibigori ni ikimenyetso kigaragaza ko uri umuntu wanga ikintu kibi n'intekerezo mbi ziri hagati yawe na bagenzi bawe. Gusa izi nzozi zishobora no kuba zitagaragaza ko wanga ibitekerezo bibi, ahubwo zikagaragaza ko ukeneye kwisuzuma ukareba ibitekerezo n'imico yawe mibi. Ahubwo zikagaragaza ko ukeneye kwisuzuma ukareka ibitekerezo bibi n'imico mibi. Nk'urugero, hari umuntu uba wumva ko iyo atandukanye na mugenzi we ashobora gukora uko ashoboye kose ngo amusebye cyangwa amutandukanye n'izindi nshuti ze, cyangwa akaba afite ibitekerezo by'uko yashaka ikintu yakora cyagirira nabi wa wundi batandukanye, nko kumwirukanisha ku kazi, kumusebya muri bagenzi be, gukora ikintu cyose gishoboka gifunga amayira yo kwinjiza ya wa muntu batandukanye, n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo bigiye bitandukanye. Iyo bimeze uku, kurota urimo guhinga ibigori aba ari ikimenyetso kikubwira ko ukwiye kwisubiraho ukareka imico n'ibitekerezo bibi. Ntabwo bivuze ko kuba ari ibitekerezo ari uko wabikoze, ahubwo no kuba ubifite mu bitekerezo byawe ukabigambirira, ukavuga yuko uramutse ushwanye n'umuntu cyangwa uhanganye nawe wakora igishoboka cyose ukamusebya cyangwa ukamugirira irindi nabi. Ibyo bitekerezo nk'ibyo ngibyo biba biri mu muntu bishobora gutuma akenshi igihe aryamye abona arimo kurota atera ibigori. Reka noneho tunavuge ku busobanuro bwo kurota urimo guhinga no gutera ibishyimbo. Kurota utera ibishyimbo mu nzozi ni ikimenyetso cyiza kigaragaza gutera imbere no kubonera inyungu mu byo ukora cyangwa ibyo ugiye kuzakora. Gusa aha biterwa n'ubwoko bw'ibishyimbo wateraga n'uko byari bimeze. Mu gihe wateraga ibishyimbo ubona ari byiza, ariko ukaza kurangiza kubitera ubona uri gutera ibishyimbo bibi by'ibipfu, bivuze ko inyungu uzabona ziba ari iz'igihe gito, ku buryo zitazamara igihe kinini. Muri make biba bisobanuye ibyishimo by'igihe gito. Ariko iyo urose utera ibishyimbo bibi byapfuye, ariko nyuma uko ugenda utera ukaza kubona uri gutera ibishyimbo byiza, biba bivuze ko uzagira ibyishimo birambye. Reka noneho turebe kurota ubona urimo guhinga cyangwa gutera ibirayi. Kurota ubona urimo guhinga cyangwa gutera ibirayi, kubagara ibirayi se, ni ikimenyetso cyiza kivuga ubuzima bwiza kandi butuje. Ushobora kurota izi nzozi ubona ufite ibibazo byinshi cyangwa urwaye cyangwa ufite ikindi kintu kiguhangayikishije, nk'ikimenyetso cy'uko mu minsi iri imbere uzagira ubuzima bwiza kandi butuje. Niba ari uburwayi bugakira cyangwa niba ari ibyo bibazo bindi ufite bikagera ku iherezo. Gusa iyo ubonye wihingira ibirayi bitoya cyangwa urimo gutera uturayi dutoya, aba ari ikimenyetso cyo kubura cyangwa kudatanga amahoro n'ituze ahantu uba. Ni ukuvuga ngo niba ubuza abantu bo mu rugo amahoro, ushobora nabwo kubona urimo kurota utera cyangwa se urimo guhingira cyangwa se urimo kuhira cyangwa se ukabona urimo usarura uturayi dutoya. Icyo gihe biba bikubwira yuko hari umuntu runaka cyangwa se itsinda ry'abantu runaka ubuza amahoro.
Iyi ni Ingando Online mukomeje gukurikira. Uretse kudusanga hano kuri YouTube, ushobora no kudusanga kuri page yacu ya Facebook yitwa Ingando Online, cyangwa ukadusanga no kuri Instagram. Niba hari igitekerezo ufite, inyunganizi cyangwa ikibazo ushaka kutugezaho, wabinyuza mu mwanya wageneye comment cyangwa ukabinyuza hamwe muri aho tumaze kuvuga. Ibyo muzatwandikira tuzabisoma kandi tubasubize. Mboneyeho no kukubwira ko niba hari inzozi ufite zifitanye isano no kurota uhinga utumvise muri iki kiganiro, yuko wazitwandikira uzinyujije hamwe muri aho, ni ukuvuga kuri Facebook cyangwa kuri Instagram cyangwa mu mwanya wagenewe comment, kugira ngo tuzisome kandi duhite tugusubiza. Niba utarakora subscribe, aka niko kanya keza ko kuyikora mu gihe waba wakunze ibiganiro tukugezaho. Nuyikora uzaba ugiye mu mubare w'abandi benshi babona ibiganiro byacu buri uko tubishyizeho ako kanya. Mwakoze kudukurikira, ndabashimiye.